Comment allez-vous? Je pense que vous êtes bien. Oui, à ce moment, nous allons trouver les autres règles de pluriel. Ndakeka hano niho twari tugeze ku ijambo rya janu na dejanu. Twari twabonye exeusi imwe ya su ivuga igiceri, su mu bwinshi ivuga ibiceri, ariko hano hirya turabonaho exeusiyo yindi ivuga tuhu cyangwa se inunza umwobo, ariko mu bwinshi biba tuhu imyobo ariko twongeyeho ya esi. Reka rero nta jambo na rimwe dutarutse, reka duhite tunyarukira kuri iri jambo. N'ubundi rino jambo tutari twavuze, dufite ibo ni igihunyira, hanyuma de ibu ni ibihunyira, hanyuma dufite ejuju bivuga ibipopi, de juju ibipopi nabyo, hanyuma dufite pu ivuga inda, tukagira de pu n'ubundi ivuga inda. Aya magambo rero nk'uko babitubwiye ngo ni setimo, amagambo ni ukuvuga ngo ni amazina arindwi qui se termine par u, asozwa na u, au singulier mu bumwe cyangwa se mu buke. Prene o x au pluriel, afata x mu bwinshi. Aya magambo ugomba kuyaboroka mu mutwe ukayafata kugira ngo atazakujijisha n'ikindi gihe uzaba uri kuvuga cyangwa se uzaba uri kwandika. N'izo exeusiyo urabona ko atari nyinshi, nazo ukazifata. Tugiye kujya rero kuri aka kandi. Plusieurs noms qui se terminent par ar au singulier se terminent par o au pluriel. Amagambo menshi asozwa na ar mu buke, ubwo mu bwinshi asozwa na o, a, u, x. Hanyuma ijambo rya mbere un animal hinduka des animaux, un hôpital hinduka des hôpitaux, un journal hinduka des journaux. Ano magambo usari utayazi mu kinyarwanda si yoroshye. Hari inyamaswa, ibitaro, ikinyamakuru, ibinyamakuru. Merci beaucoup pour être attendu. Continuez trouver beaucoup de choses. Je mets à notre